Rero utangiye kuzana ibintu bya famille hano, urakubitwa ngaha, nta bintu by'imikino. Niko mama we. Jambo jambo. Jambo. Inabiyagica. Halo. Muntekere chips na firiti. Ese noneho iri zuba? Barimo gushaka kuvuga ko ngo riri mu guterwa n'ibarabara ry'umukara. Reka. Neza cyane. Kuko ngo rimeze nk'amajanja, ririmo kwama rizamuka direct. Hamugombe icyo kote niki washyize ku Iri ngiri se mugutinya kuryambara bitewe n'amakuti muri mu. Nta makuru wamenye? Ayiwe! Byageze. Reform fashion designer Kentucky muri Louisville yabazaniye igitangaza, kwambara neza mukaberwa, amakoti meza, costume full, cyo mvuga ntituvuze. Jeans y'abakobwa n'abahungu. Tatuje se. Ibyo ngibyo ntabihari. Kandi ikindi, muri Amerika hose free delivery, aho uri, Indiana, Texas, ntaho utaburiye, muri Washington DC, hose hose. Reka tuje kwa FM. Iruka muri FM. Yego yego, sawa, yego yego yego. Wowe utarakora subscribe, ndakunda handeba n'ibinyega. Ndakunda handeba. Wowe utarakora subscribe, dukore subscribe. Tukaze 10,000. Ndore ndore ndakunda. My God. Ayo. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Inje waundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira, ngarutse gushima. Mwiwe dore uko bahaye bareba, mumeze mute? Yeee, niko mama we. Jambo jambo jambo. Inabi yagica, dore uko haya ndeba baza bagiraga inabi iyo babishatse, aba baza twarase bo kuja, dore uko gahe kagenda kuja amatwi, niko baba mnatoka kwa shule. Unaitwa nani baba? Yewe unacheka, tuzi uwo usekera wowe. Jambo jambo. Namahoro se mzee. Ni amahoro. Ukabyukiyemo? Musigaye mwarabayemo abandi. Umwana wo kuri Nyagisozi ngo asigaye atwara ibinyabiziga. Pole pole njo mwene. Ni amahoro. Ninde wawe yiguhamagara se? Sinzi umuntu wampamagara. Halo. Muntekere chips na firiti. Nta bijumba rega, umwana nijoro ntiyari ibijumba, ararayiruka. Muhamagarira polisi nizo zamugaruye. Hano ndi kumwe n'umukasitoma n'umukiriya. Turavugana. Sasa. Namoro muze. Mukagiyemo? Iyo chips ni yaje se? Namoro. Naje nari nshonje ariko. Ako kanwa n'akamwe n'ak'umuntu w'umunyamurenge. Ufite akanwa kagari. None namoro. Kura Joyce. Ngiye mu kazi. Ugiye mu kazi. None kwa ujana inzara niki cyane? Mu kazi ga nibo baza barira. Urangeza kuri stage. Kuri stage. Ni 200. Eh? 200, 100. Ibitaro byaruye. Ntabwo ngarura. Uranjana gusa. Na nyine 100 ndabizi, tugiye mu kazi, ndakujana se mu kazi. Ufite igitego cyiza. Uninda? Umaze kubyibuha uruhande rumwe. Ntabwo ngarura, uranjana gusa 200 yose. Ufite wifi na wifi. Aza yishura inzuga. Amaki. 200 aza yishura inzu. Oya, nkaba nimba utagenda nje nigendere. Vana izo ntoki. Biriwe Nyamutige. Muri aho ma? Nyamutige gura no tadabagize. Okay. Ni kweli. Ko ndagenda nkauraga tugende 200 n'amafaranga menshi. Oya. Si menshi. Mfite 50. Kwa ngino muti ngikoma. Ibyo byo kunywa igikoma no kutakimwa ibyo sinzi bindeba. Bitewe n'ukuntu essence yuri na toilette zo mu giza arapanze. Za public zijya bishura. Uzi toilette zo mu mujyi? Wowe uzi umujyi? Ubundi amategeko yo kumenya umujyi, uzamenye hoteli 30 z'umujyi, umenye amatoilette 40, kuko iyo ukubwe mu mujyi uzubura aho wihagarika. Iyo ugize gute? Iyo ukubwe. Okay. None ukuranyikira akazi, sinzi niba udafite gahunda, nje nigendere. Sawa, ngaho tugenda, ariko Itonde, itonde, turaja kuri 50. 50. Ariko narumiwe kabisa, none ukeneye ngo ngushire manga? Ni 200 y'imodoka. Ariko mana, kera umuntu ategereje imodoka gusa. Iyi moto ntijamo igikoma, ntijamo n'amazi ya cumvi. Niba utagenda, nje nigendere. Si wowe ushaka ifaranga? Iyo 50 ndivyo kunda, niba utatanga, nje reka nigendere. Uyu muhimboga n'ubundi ntiwari uwanje, sinza ntega moto. Eh? Sinza ntega moto. None umpagarikiye? Genda, genda, genda. Naringize ngo wenda nkuvugishe nk'umwana, yenda twamenyanye kuva kera, naho mu gihe bikunaniye nangahe aya mwisho? Aya mwisho nangahe? Ko ndabwira ngo ntungarura njana, harimo wifi se muri iyo ntuza yawe? Garuka nkongere. Haguruka, haguruka, twumvikane ibiciro byato, kuko nkaba nishyuye sana. Ndagushiriramo 10 abe 60. 60? Ndagushiriramo 10, tugende. Umva nkubwire, gira ngaho byibuze, ngaho gira 210, reka ngukaturire 210. 210. Nzangira ngo ni jenje nyine uzi unywa inzoga, naho twabaye benshi. Icara ngaho, aya mwishu yawe nangahe? Tugende. Sawa, reka ngushire kuri 40, kuko wantindije hano cyane. 40? Ay, ay, ay. Ngaho nibwo ukivuga ngo ifaranga, ngaho 40, 40. Icara, ntumva bwo ko aribwo ukivuga. Ngaho icara kuri 40, tugende. Ahubwo wowe ntuyambara nkutwara, wowe uvuye kuri iyi ukajya kuri 40. Ariko ntunta mu nzira, ko umva mbona ufite inabi nk'iyabi iwanyu. Uri umuka, ariko wowe untwaye. Ndi umuhungu rero, utangiye kuzana ibintu bya famille hano, urakubitwa ngaho, nta bintu by'imikino. Nawe se aka kazi kabaye bitangaza nako. Komeza, uraje kunshigira imbere cyangwa Hafi aho ukeneye ko ngukuraho twanagwanya we, rero ni uruhande rwawe. Ntaco, ifaranga nari mfise zari kuntuza, yenda nyamutigegwa naza ndaziguhereza. Kuranyiriza mu nzira ngo njenda kwishura, uzi ko mwana nsaze nyine. Jambo.